Pawulo yakoreshaga amaboko afatanya nabo bari kumwe, yabaye icyitegererezo cyiza mu buryo bwo gufasha abakene. Pawulo yakoreshaga amaboko afatanya nabo bari kumwe, yabaye icyitegererezo cyiza mu buryo bwo gufasha abakene. Mbese mugenzi ubirebye ubona yuko abakene ari bo bafasha abakire, kandi bose ari intumwa. Nta mukuru ndetse nta n'umuto, mu byubahiro bose barareshya. Mbese iyo nzira yaganye hehe, torero ry'i Laodikiya? Nta mukuru ndetse nta n'umuto, mu byubahiro bose barareshya. Mbese iyo nzira yaganye hehe, torero ry'i Laodikiya? Mbese mugenzi ubirebye ubona yuko abakene ari bo bafasha abakire, kandi bose ari intumwa. Yemwe torero mutekereze, mwiyambure ibyo byubahiro, mwibuke Yesu wari umukire akaba hasi y'abakene. Yemwe torero mutekereze, mwiyambure ibyo byubahiro, mwibuke Yesu wari umukire akaba hasi y'abakene. Mbese mugenzi ubirebye ubona yuko abakene ari bo bafasha abakire, kandi bose ari intumwa. Igihe kije ndetse kiraje, ubwo imari zizajugunywa, abakire bafashije abakene bazabihemberwa inshuro 100. Igihe kije ndetse kiraje, ubwo imari zizajugunywa, abakire bafashije abakene bazabihemberwa inshuro 100. Mbese mugenzi ubirebye ubona yuko abakene ari bo bafasha abakire, kandi bose ari intumwa. Mbese mugenzi ubirebye ubona yuko abakene ari bo bafasha abakire, kandi bose